Kuva uruga hari ibintu ndambiwe no kuri tw'Imana. Hari Ese ibintu ni ndambiwe. ibiki? Oya, genda. Ariko umuntu mukuru nkawe arifata bakamushorera nkawe uri umwana. Wowe uri Ese umwana. ni bande banshoreye? Ariko uruga. Njye Mani, mvuga rero kangahe? nawe uba ushaka gukomeza ibintu. Ako se nkomeza gute? Nese Bikomeza ninde ngiye nashoreranye nawe? Sinizanye? Ubonye uyu munsi rero wonyine niwe wumva wagize igitangaza. Ubu rero Maze iminsi igihe ingahe? cyose wangigiye ngo njye nza kukureba, nangiye kuza none utangiye kwirakaza. Se wagiye ureka kwigira gutya? Utangiye kunkurura gutya nk'umuntu. Oya, ni uko warakaye. Ariko noneho havuyeho seti ya nanone urakurikiye. Nese basi wakihanganye, ngareba inshuro zose wambwira ngo njye nza kugusura. None se kuza Se njye wowe unyiginga ngo nimbona umugabo wanjye agiye njye nza nirukanka nze nkurebe. No, None reba nangiye kuza, nzi inshuro ya mbere, inshuro ebyiri, utangiye kumara rugo. Ariko no, ngo harutswe se ko byagenze gute? None se njye nzanye nawe, ndaje mpita nkusanga mu cyumba, wowe ugira ngo nzanye nawe kandi Uzi ko hari igihe nkeka ko muba mushaka no kungambanira buriya. Nganyumvira, ngenda kugambana nisenyera urugo? Mani, ni wowe wanshutse, bino bintu byose ni wowe wabizanye. Uruga, Babitonze. ndekura, ndekura. Nyine umva nkubwire basi. Ndekura. Ngambasi reka Oya, nkubwire, Oruga, nkubwire. mbabarira, mbabarira. Nyine reka Mbabarira. kwirakaza. Mbabarira. Ese mani, wagiye ureka kwirakaza, reka kwirakaza. Wambabariye ko wambabariye. Nta nubwo ushaka kunsuhuza. None se ubu ngubu ibibazo byose bisubirangizayo gutya kugira ngo ungushe mu cyaha, hanyuma byibagirwe? Nkugushe mu ki? Mu cyaha. Icyo cyaha? None se uri kunkurura gute? Uri kunkurura gute? Nyine nsuhuza, nese wigeze unansuhuza? Uruga, wambabariye mani. Ese Wambabariye. nsuhuza. Banza ureke ibibazo dufitanye birangire, ubone kumbwira ibindi bintu byose, sibyo? Nambwira ibibazo dufitanye tubikemure. Why Setiya mukunda kugendana muzanye hano, noneho bigahurirana na Moni n'ibya Derek? Nyine impamvu senta namuzanye umunsi wa mbere, sibyo, ntabwo nari kwivana mu rugo ngo nzi. Rero ntabwo nari nzi ko ateye kuriya, sibyo? Akoreka ngo basi dupanga akantu, basi baseriye, sibyo, wiyoroshyemo. Ugiye gushyiramo n'ibindi bintu noneho? Nyine basi Ugiye nta gushyiramo kibazo. n'ibindi, ni agaki kandi? Agakisi, hanyuma uhite wiyoroshyamo, nkubwire ibintu nshaka kukubwira. Ariko se mwana, ariko se ubona ndi umwana? Njye ntabwo ndaba ijoro. Ese waretse? Urugamba buretse. Ese Buretse. kuri kwigira uko none ubu? Uzi impamvu ndi kwigira gutya nahindutse? Ishime, ishime nyine, wikisetsa wigize uko, ishime wanze Ariko se- kunsuhuza, nta kintu kimwe wirakaje. Ariko ntuzongere. Ureba, ahubwo si ureba, ni wowe wanjye. Usigaye umobera ungira gutya, uri kumera Nyine nk'uri gutya kumarishya. nk'abahihi nyine kugira bihite bigira. Ariko nizere ko atazagaruka. Ntabwo nzongera kumuzana, ahubwo mva mubwira akantu nshaka ko tumukorera ku buryo Ngaho n'undi nyumvira munsi. unzanye no mu bindi bintu by'amatiku. Nyine buretse Aragaruka gute ko twari tumaze kubirangiza? Ngewe ngiye kukwereka akantu tumukorera ku buryo n'undi munsi Ugiye kumwica se? atazongera kumenyera cyangwa akumenyere. Urabyemera, ntabwo ubyemera? Urongeye ugarura ibintu bya Setiya nanone, kandi twari tumaze kumukuramo. Ntabwo ari, ni ukugira ngo njye nawe tuve, ariko Ushaka kumwirukana iwawe se? Oya, ntamwirukana, se ko ari uriya mugabo wamuzanye n'igihe Hasi wamuzanye. ubundi buriya ntabwo baryamana. Mana, byanashoboka pe, kuko muramubwira ati nkamubeshyera ngo yakoze ibi, wapi. None ni icyo ushaka ko tumukorera? Mva nyine mubwire, njye ngiye guhamagara Sentiya, sibyo, nirize nyine mvuga ngo mfashe ku ngufu. Uri kumva? Ngaho nyumvira. Kuri telefone. Ngaho Se nyumvira. banza. Ngaho nyumvira ibyo bintu. Ngaho ibibazo ibyo ibibazo, ahise ahamagara Derek akahita amubwira ngo Rugaba amufashe ku ngufu. Oya. Kubizi ko afite mu Ndamubwira mutwe. ati wowe banza ubihishe Derek, wowe ubanza uze undebe, sibyo? Uri kumva? Noneho Sentiya we araza yirukanka azi ko ari ibya nyabyo. Nta bintu ndi kumva biteye Akandi ubwoba. kantu turi bumukorere rero, ageze hano uraba ukabona. Nta gakiza. Ese ko utari Ako kumbwira kantu ibintu byose ngo umenye ibyo ari byo? Ntabwo ari ngombwa Ushaka kwicira umuntu hano muri inzu yanjye? Ntabwo namwica, so muri iki gihugu n'indi ukica umuntu? Muhamagare. Umuntu umuhereza nta mayinite. Ako se umuntu nkawe usa gutya abura amayinite gute? Ngaho ndebere, ubu nta mayinite ufite. Utangiye kunserereza. Ako tuvugisha ubu ngendetse kuza hano mu rugo rwawe ntabwo wababara? None se ubihurira ese n'ibyo bintu uri Nyine gukora? ndetse kuza ntabwo wababara? Vuga sinzagaruke mu rugo rwawe. Akira. Banza ubivuga. Akira. Kuramo PIN. Ah, so, ako Nanjye PIN yawe ndayizi. Zakoze. Ubu igihe tumaranye ntabwo uzi PIN yanjye? Ubu se nimba hari abandi uti wowe ugafite umugabo, nanjye ntabwo. Ariko ntabwo ujya wemera ko ngukunda. Ntabwo ujya wemera ko ngukunda. Ndabyemera ko nkunda, ariko ujya uvuga ati wowe ugafite umugabo, ubu ngubu wasanga nsohoka ugahita winjiza akandi kabebe hano mu nzu. Ntabwo ariko Nawe uzi ibyo wakoze. ningasanga- Nawe uzi ibyo wakoze. Ningasanga Uburozi se nariye kuri wowe bwararangiye. Nyera telefone, ibindi bireke, ntasanzemo utazavuga ngo ntabwo ndi umugore wawe. Akira. Uzahereza iki? Ego, senta wamushyizeho agatima. Ako si Ahubwo ibyo wa birakureba. mugabo uzi ko nawe None ugira. ibyo ko ari bya bindi umuntu asanga yarasevinze, nimwe ugahita ubisevinga direct we wandika, ntamushyizeho nta umutima we. Ariko usigaye ufira nkaho wagira ngo twarashakanye. Njye nawe duhura gutyo, ntabwo biraba confirmed kuri uwanjye 100%. Umunsi uza wabaye iwanjye, uzaba watandukanye n'uriya mugabo. Witangira gufuha rero, ngiye ko nagufuhira ko urarana na Derek. Nzatandukana nawe rero ubundi se ko Ah. atakuruta? Koko se? Akose buretse manze mpamagare. Wakoze, waretse ibyo bintu, mwana. Kamamagare bafashe uko. Siko impamvu biri serious. Ibiki? Iyo ndi kumwe nawe wagira ngo mba ndi mu ijoro. Ego. Nuko reka. Mu ijoro rito. Hamagara iryo shyano, mwana, rihamagara hakiri kare tuve muri bino bintu. Ntabwo riri kumfata, buretse. Wowe wasanga naryo rinazi ukuntu rimeze. Mana yawe. Si wowe ko ufite amashyushyu? Akana niyo nda, ngewe iyo nda yamaze kuyihaga pe, maze kuyihaga. Ibintu byacu ni gute yaje kubyivangamo? Erega nta muntu ujya ubura kwitambika abantu. Ariko nyine mureke, ibintu byonyine ngiye kumukorera. Ese ubundi bisaba iki kugira ngo uve muri ruriya rugo? Bisaba iki? Kandi ari byo ndimo. Mwese ari byo urimo, uri kugambana, uzana n'ibyo bintu byo kugambana. Erega ndi gushaka kuzabacunga nkareba ko bataryamana, kuko sindamenya ikintu cyatumye Ese uriya mugabo aza n'uriya mukobwa muri ruriya rugo. Wazamufashe kamera. Kandi narabikoze mu rugo iwanjye, buhesita aya makamera, ntegereje kuzajya kureba ibintu birirwa bakora. Akibazo, tugeze Imana tugasanga bararyamanye. Ese nta no kwirirwa unegosiye, ni ukuhita umfata imyenda yawe direct. Ah, yumvise. Kwasa. Kazita base ko nako bajya bagahora mu budodo. Uri kuvuga natamyutinze wakubi. Ndakanga, sinzi, wagira ngo sinzi. Se kuko atari kwitaba telefone, kari agashwari. Aro Senti, se mbabarira utebuke kwa Rukotana, mfashe ku ngufu. Tebuka wirukanka cyane kandi ntubibwire Derike. Mani, tebuka waretse gutinda, ariko uzi ko afite ubwoba ko ari bunyicire no muri iyi nzu. Mbabarira utabibwire Derike, ndakwinginze, mbabarira, gira vuba. Mani, nari ngiyeyo nabiguhishe, none reba ibintu ankorera, arenda kunyicamo. Tebuka, tebuka. We muravuga ibintu byinshi, ngareka. Umva. Ibintu Asuna tugiye kugakorera. Wakaniga akavana urufuro Ubwo rwawe. se twishe umuntu? Bahita badukatira bagira gerere. Kazi ngiye nawe badukuba. Mva nyine nkubwire. Reka nkubwire. Reka ngewe, reka. Kubasigana ariko nawe. Oya, na umva, umubwire meza phone yanjye ukuntu ugiye kubigira. Kuko ubanga ko phone yawe nyirebamo cyane, wasanga Ako se harimo abandi bite byawe? bakobwa. We reka, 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 mu kanya wabona kageze aha, nkagenda uri ahantu ube wihishe. Mva. Sibyo? Ndihisha hese? Reba muri munsi, mureba hara, ntabwo muzi inyuma. Nyuma y'urugi ntabwo y'igitanda sinaga mbona. Hara ntabwo yakubona, ntabwo Muri ya garde-robe? Oya, pana, hano inyuma y'urugi bana. Inyuma y'urugi. Reba urunguru hano. Aho ubundi reka kaze mwana, reka kaze. Ase umva nyine wabwira. Se wowe bigenze bite kandi? Nibagiwe kugwa. Ngomba ako se noneho waza waza. Ibintu turabishobora, ndi kumva natagusiga wenyine. Oya, genda bana, genda. Ntabwo yari yaza, ariko tube tuganira. Genda ariko. Ase wabaye uretse. Hasi bite? Erega mani, biba byanshanze. Derike namujyanye mu rugo, baramuzi. Umva se, Ndi umva, umva, gutekereza. umva nkubwire, Ubundi ari umva ibintu nkubwire, bishoboka. Umva nkubwire, ibintu bya Derike byihorera. Ako se nanone uzi ko nanjye hari ikintu nibutse? Asi ko ko muri guteganya kujya mu murenge wanamungana ibi bintu byanjye nawe? Ntabwo ariko Kweri? biraba. Ngwiki? Ntabwo biraba. Ntabwo uzi ko numara kujya mu rugo nyine mwakoze umurenge, bizaba birangiye, nta hantu nzongera kukubonera. Mani, ntabwo Ubwo se biraba. ibaze none ndamutse nkuciye inyuma wakoze umurenge, aramutse andeze ngewe, uzi ibintu biri hano nabona? Ntabwo No kujya muri Ese yabimenya ute? Azabimenya. Oya, panga, panga hakiri Ahubwo kare. ikibazo ni uko nangiye kujya nkukunda cyane. Umva nkubwire, umva Ariko nkubwire. nyine umva nkubwire nyine. Reba hano. Ntabwo yabimenya. Gusa yabimenya abantu, atabimenya se? Abimenye se gute? Tuzaba dukora ibintu byacu mu ibanga, nahise reba. Oya, njye namujyanye ntabwo mu reka rugo. nkubwize ukuri, reka Ese reka nimaze nkubwire, njye nuramuka ugiye mu murenge uzahita unyibagirwa. Nuko utangiye kumbwira Oya, kubera igihe cyose oya. unshatse umbona. Oya, ntabwo ari icyo ngicyo. Nuramuka ugiye mu murenge, ubwo uzamenye ko tubaye tutari abana, uzamenye ko birangiye. Reka, reka, umva nyine nkubwire. Wagiye ureka ibintu nk'ibi. Hasi ubundi reba Cynthia, ntadusanga i deal zose ntabwo ziraba zirangiye. Wasubiye mu cyumba hariya. Ubwo ariko mwereza akabizo mpita ngenda, singo? Okay. Uretse nyine nkawe si ko uba wihuta. Erega ibiryo ngaho ureba, ntukanshukishe utuntu nk'utwo ngo ukajya kwihisha atazi. Uriya mugabo arya neza wallahi. Gusa nanjye sinamurya na atari kuza. Umva se, umva, Rwanda, ndi kumva kagiye kuza, kumva ko kagiye kuza. Uraje umbone ako si wowe, bite mana? Ndagarutse. Ngarutse guri umva, wongera unyongere, ndakwinginze. Ikize. Noneho ndabyemeye ko nkunda pe, babara unyongere. Mwese buri Ndakwinginze. Ntabwo wabyemeraga. Erega hari ibintu byinshi rega narabona. Hari ibintu Ubu byinshi. uranga utaremera ko ngukunda nese n'ubwa mbere nawe ngusomye. Erega hari utuntu nkorera nkahita nemera nk'amafilima none. Mba kandi ubwo muri aya mashyushyu ufite ya buri kanya Gusa ejo agahita mbona. Nyine se wa Uzi ko hari hano hari i deal. Muri izi telefone yawe kwanza, genda wicare hariya niba irimo iri kwagushuka, buri kanya uri kureba ku minota. Simutinde natagaruka. Eh. I love you. Love you too. Ndakonfirimye, mba ndagutwaye, mba ko natwaye bakeya. Kakabona amaheto karaje, mana we. Ah. Ako se umuntu ufite amahane? Kwata ngo barantunze imbere. Ako se. Ndavuze ngo mbabarira. Ako se ko. Orugari hehe? Orugari hehe? Uruga se wowe, ndakubwiye ko Orugari rugari hano, hehe? ndakubwiye ko rugari hari aha ngaha. Umva, reka nkubwire. Ase Feri ya mbere ni kuri polisi, niho byagarukiye. Ako se ngaho. Ngwino hano umbwire ahantu orugari. Oruga umpamagaye umbwira ngo ari hano, ari hehe? Uruga se akubwiye ko ari hano, ngiye uruga aba hano. Ako se. Oru, oru. Ako wansaza ariko. Oru. Aho se noneho usigaye. Ese kari agakobwa ko kambwiye ngo kari hano, kari hehe? Hase waretse ko ni Nagira nukubwiye ngo ko ari hano. mumenyeshe yuko none hano wagarukira ni kuri polisi. Aho noneho banza wasaze. Hari uwakuntumye se basi wambuze, urongeye uragarutse nanone. Fata inzu usubire iyo ivuye. Ntumbwire ko uruga yambeshya. Atakubeshya se, ubwo wasanga nyine nawe nyine agukinnye umutwe nyine nk'abandi bose. Kari agakobwa, mana yanjye, nsanze uruga yambeshya. Muhamagare, ntabwo yakuntu ariko se ubundi asumbura muhamagare iki? Oya, nyereka muhamagara mbwira impamvu ariko ambeshye ngo ari hano. Eh, umva se, umva se, Oya, umva se. ntabwo mbabarira. Ah, umva se nkubwire, umva nkubwire, ariko umva nkubwire, umva nkubwire, umva nkubwire. Mbabarira. Umva nyine Ndakubwira ko nkubwire. nahuye uruga, mana yanjye. Umva se, umva nkubwire se, umva nkubwire. Umva nkubwire nyine. Ndakubwiye ngo nawe ndekura. Umva nyine. Ndekura. Ase umva ko wabwira ko Ndekura. tukavuga, reka tuvugane. Uramfata, Nyine umfate reka ibiti. tuvugane. Umva nyine, reka tuvugane gato. Oruga mwavuganye? Ntabwo ndavugana. Uyu munsi wose ntabwo mugeze Kuva mu muvugana. gitondo ntabwo ndavugana nawe. Kandi byumve nk'ukuri. Ase undi wahetse kwigira nk'intare y'ingore. Ubundi ubona Si ubu ni iki Imana yanjye kimuteye kumbeshya koko? Cyangwa urashaka cyaje. Ntabwo mwavuganye? Ntabwo ndavuganye nawe urugo, ariko banza unyumve. Umunsi wose ntabwo ageze akandagira ngaha. Nese iyi nzu ifite ibyumba bingahe ku buryo utari kumubona? Hari ubona hano se? Hari ubona? Ahubwo uretse gato hano uretse. Oruga, mana yanjye, oruga si rero ibintu nkoreye ugatuma manuka na rwiyambere. Umva se, reka kurakara. Mani, uzireba za mbwa ziba hano ruguru, ubu wakubwira uburyo nziciye igikubagaho. Wavuze gakeya wowe. Wavuze gake. Rukota, ntabwo nari nzi ko uri umuhemu bigeze Nese hano. ni njyewe ngaho nyumva. Ntabwo nari nzi ko uri umuhemu bigeze Nese hano. ngiye nkukoze iki? Ntabwo numva ko wafata rugakunguka pe. Njyewe se? N'ubundi rugakaza. Njyewe? Kwa kasanzwe aza ubundi, ntabwo numva. Njyewe mufa niko akubwiye se cyangwa ni Aho kumbwira ahantu wamushyize njye mbabara ntabwo. Umva, shyira umutima, uretse gato, shyira umutima hamwe tuvugane. Bigenze bite? Sobanura ukuntu bigenze. Si ubu uruga yambeshya? Umva nyine. Uruga, umva nkubwire, we nyifatishwa. Banza wumva ariko. Oya. Gusa nawe iyi misatsi yawe ndi kubona ifite ikibazo. Apana, ibyo ntabwo bikorera nawe n'ubundi ntabwo. Imisatsi se ubundi wayinshyizeho ntukambwira ubusa na hayi, mbabarira. Ako se waretse. Oya, mbabarira. Reka twumvikane basi, reka tuvugane none uno munsi niko kanya tubonye cy'uko kuguru wa babiri, sibyo? Njye nawe nta kintu dupfa, urikumva? Njye nawe nta kintu dupfa ubundi mu buzima busanzwe, urikumva? Ubundi se ubona ugakurusha iki? Ubona kurusha ikira? Waretse tukavugana. Ese waretse kwigira Umva, nkawe? ndakubwiye ngo utongera kumfatafata. Nawe rero utangiye. Ndakubwiye ngo utongera kumfatafata, sibyo? None se basi ushaka ngo Nahamagara polisi aka kanya. None se polisi izi ikijya mu ukavuga gizimu? ahantu rwamushyize. Wiki se? N'ibintu byose wasanga yajyanye wamukoreye. n'umugabo we, wasanga yajyanye n'umugabo we. Ahubwo mva nkubwire, kumva kamaze musobanurira. Umva, Nyine Mana banza yanjye unyumve we, nyine. nimba ari Ase warekana n'ibyo byawe rugabanya, reka. Mbabarira basi, winkoraho nyine, mbabarira, winkoraho. Ase wenda kuvugisha nagukora, waretse nkakubwira. Ubundi se urimo urambwira? Ngaho mbwira twumvura. Umva Twumve. nyine. Mbabarira nyine, mbwira ariko utankoraho. Umva njye, umva sete, nanjye utangiye gutuma ndakara kandi nakabaye ndakara. Warakaye se? Urabona urakaye kundusha njyewe umanutse nirukanka ngo nje Ese kureba ni njyewe umuntu uguhamagaye? umbeshya atanari Ni njyewe uguhamagaye nyine, banza undebe, ni njyewe uguhamagaye. Nari naguhamagara n'umunsi wa rimwe? Umva nyine mbwire, sibyo? Njyewe umva nyine. Wambabarira ukamfasha ukavuga, ah. Please, wakihanganye ariko waretse tukavugana, waretse tukavugana. Nakubwiye ngo ibyo ushaka kumbwira bimbwire Banza wumve ariko nyine. utankoraho. Banza nyine Sibyo? banza, Mbwira okay, utankoraho. ntabwo nongera gukora. Okay, Ndeba ngaho hano mu mbwira. maso, ndeba mu Mbwira. maso. Oya, ntabwo nshaka kurebana nawe. Mba nyine Njye ntabwo mbwira, nshaka kurebana, ntabwo ndi muri mood njye hari nziza ibintu mara ushaka kuzaza mbabarira. mukorera kandi nkakora ntara kwa Derek. Urabona ukuntu birirwa bagucunaguza. Ndetse akubwiye ko aho ndi hari ikibazo? Wabanza ukanyumva ariko, wabanza Cyangwa ukanyumva. sha Wampaye mwabyara agatego wampaye murimo iminota 5 murapanga. ngiye ngusobanurire. Mi iminota 5 ngiye ngusobanurire, mi iminota 5 ngiye ngusobanurire, sibyo? Mbwira nimba ari ibyo, ariyo gahunda wari ufite, ngenda nigendeye man, ngenda ukazajya ubwira ubusa nakomereza telefone yanjye nigendere. Hasi. Uraza ufungure hano. Ntabwo Ufungure se nagufungurira. cyangwa nagufungure? Utaje ngo tuvugane ntabwo nagufungurira, waje tukavugana. Ese kuvugana nawe ni ku ngufu? Nyine bayo tuvugane gatoya, bayo tuvugane gatoya, ngwino tuvugane. Wafunguye nk'isohokera. Bayo tuvugane bana, ngwino tuvugane. Igihe nakubwire ngo mbwira ibyo mbwira. Ngwino wicare hano tuvugane gatoya, ngwino wicare hano gato tuvugane, sibyo? Kandi ndabizi ko twumvikana, urabizi yuko njye nibura Ikibazo uvuga wegera umuntu. Nese njye kuvugira hanze nicyo Nyine ushaka? mbwira ngaho. Okay, Ngaho okay. ngaho mbwira basi nabyumva. Okay. Hari ubwo ufite umugabo? Ntabwo mfite umugabo. Nyine hari umugabo ugira? Nzamugira man, ibyo Okay. ngibyo. Hari umukunzi ufite? Nawe mfite ariko nzamugira. Ese uri kubona ndi umukobwa mubi ku Ndabizi buryo ko uri nabura umukobwa umukunzi? mwiza. Okay, waretse njye nawe tukikundanira. Aka kanya uvuye kuroroga ako? Ariko njye ujya ubona kurorwa ko ari umugore w'umugabo. Njye uriya mukobwa ndamutereta njyewe, nako ni n'umudamu, ntabwo agiye gushyingiranwa nabo kandi ureba. Ibyo se nawe urabireba? Ndabireba, twazana. Ibyo urabireba? Twazana bambarira natwe mwahita mutereta. Umwuka mubi uri muri iriya nzu si ukubera wowe? Reka tubereke yuko biriya nta Aheruka kintu. kwishima, aheruka guseka Derika aho. Mana yanjye, Reka tubereke yuko, uretse gato, reka tubereke yuko nta hantu duhuriye nabyo. Waretse tukabereka ko nta hantu duhuriye Mbwira nabyo. ibyo mbwira, ariko ibindi byo byihorere. Mbwira, nta kibazo, ndakumva. Noneho nta kintu ushaka hagati yanjye nawe? Oya, mbwira ndakumva, nta kintu bitwaye. Ngewe mba mubwire rero, sibyo? Ngenda gushaka kandi ngenda bizi neza ko bizagenda neza. Nshaka mu buhe buryo? Ndashaka gukura muri rugo ukaba hano iwanjye. Ariko hariya ntabwo nakubwiye ko hari ikibazo. Nanjye ndabizi ko nta kibazo uhafite, ariko so wowe None we ntabwo wishimiye kugira urugo se? Ntabwo wishimiye kugira urugo? Kuba hano urumva bitagushimishije? Ariko iyo uzatinya ikintu ugakina. Mwagira urugo Okay, se reka tukabana njye nawe Cyane rwose. tukaba dukundana. Okay, ngaho ngwino nkwereke, ngwino nkwereke. Shari. Ariko umva nyine, ngwino nkwereke, ariko ntukigire nabi. Ngwino, ngwino, sha ngwino igikoma, sha ngwino, ngwino bana, haguruka ariko. Oya. Sha haguruka, haguruka ariko, ngwino. Si waretse kwiga? Ubundi wowe ibyo bintu byo kumbwira ngo Tugende bana, tugende. Mana yanjye, nyine none se? Oya, nuko umva se, umva mbwira, umva, sibyo? Ntukigira nabi kandi abizi neza ko bizakunda, sibyo? Wabyemeye? Wow. Ubu ni sawa? Yeah. Muze ko utazongera kugira ibintu by'ibibazo, sibyo? Ntabwo nzongera kurakara. None umva nkubwize ukuri, wabira nabaye kuva wabaho. Ariko se none nk'uyu munsi byagenze gute? Cyakoze nyine. Wabyifuzaga? Yeah. Kuki utari warabimbwiye? Sha, ikibazo nyine iyo nazanye na Olga niwe uba witayeho wenyine, njye ntabwo uba ushaka ko, cyangwa ni ukubera yuko Iki? ntabwo mbizi. Uriya afite intuza, uriya afite umugabo, ariko ntabwo ntibibona. Ariko hari igihe nyine najyaga ntekereza ko uzaba uwanjye. Okay, mwereka noneho wumva itunganye, sibyo? Jya mu kadushe ubuze ufite agafuresheri. Nta kibazo. Sawa, karanjye mbe ni muri sa, sibyo? Sawa. Isomeri. Iri aho ngaho, ukuntu uza aho Cyangwa ngaho. akantu kanyumure. Ubuse ni ngombwa ngo wambare isume? Oya, kanyisiga hano nabi. Sawa. Okay, sawa. Narakubuze. Oui. Umva, nanjye umusambara akangaka ariko n'agatwaye n'ubundi ko nta wundi muntu uri Sede nyashi. Gira gutya. Cuk, cuk, cuk. Tugeze nyereke shower, chéri. Tugende. Reka shower mbanze nitunganye, ubundi Umva se. uze turye shower. Ukoreshe aya mazi ashyushye, nibyo byiza. Sibyo? Cyangwa nawe ukunda amazi ashyushye? Oya, ndashaka glycerine, nyereka amazi ashyushye. Dore nayenda urakoresha iyi ngiyi ya hano gutya, iyi hano, dore urakoresha iyi ngiyi. Nta kintu ndi bukande. Oya, ntacyo, ufungure Njyewe bisanzwe. mfungure gusa, ndafungurira he? Aho ngaho nta ntabwo ubona ko amazi, dore gukora gutya, dore umanura kano, hano amazi ataza. Yabonye? Okay. Urabona ko atahita akakase. Nta kibazo. Arabikoresha nabi. Wow. Agutinya amazi mana bawe. Ni amazi akonje. Shaka kumva uhumura, sibyo? Sawa. Kagere vuba. Sawa. Akose wowe ubaye ikika kandi? Utangiye kumuhobera, utangiye kumusomagura. Akose icyana nagishyize muri wayibonye, icyana gishyize muri Uzi ko binshimishije? Muri se ubaye icyobo. Banza si twakubwiye ngo ntabwo uri bumwikoresheho biriya bintu. Uriya mwana we ukuntu byiza muri Muri gukora icyaha. Oya, nta kintu twakoze, ujya kumuhobera gusa byonyine. Ahubwo se waretse ko kiriya cyana Wowe gishyize uri gutuma mpfuba. Umva nkubwize ukuri, kumva kiriya cyana gishyize muri moto, uri kumva babarira babaranyirye, ndakwinginze n'ubundi. Eh? Ndabizi. Ugira iki? Njyamane nawe. Ariko se uruzuye wowe? Umuntu nakubwiye deal twapanze, none ngo ushaka kumurya. None se reka nkwibarize, reka njye nkwibarize. Nimba ari byo Naam, ngibyo, nkaberetse oui. ibyo kumusohora. Nari ndi kuvugana n'umuntu kuri telefone, ndaje. Sohora ubwo se. Mbabaza. Mwana, uri kubyica. Mbabarira woge witonze, wihumuze, uze umeze neza, wikihuta n'undi turacyafite igihe, sibyo? I love you. I love you. Bose mwabaretse mwana kugira nabi. Nese ibyo bintu byose uri gukora? Ese usigaye umfuhira amana? Uri gushaka kumwereka Okay, nyine ngaho rero ko kugira hitamo. ngo azajya ntaza. Hitamo rero ubwawe ku giti cyawe, uvuge ati ndaje tubane, sibyo? Ese waretse kwigira ushaka tubyice byose? None se si byo ndimo? Nise waretse gufuha nyine, wagabanyije ifuhe? Umva se, watera nitero, sibyo mwana? Ibyo biboro byo gufuha bigabanye. Nimba mugiye kuryamana, ndahita mbivanga byose, mbive mudakura ntabyo nshaka. Basi makabizo. Ugiye kuryamana nawe? Reka nkwereke ngo makabizo bo ma ase warakaye mana, ubwo byapfuye byose tubireke. Nk'aho wafashe nka Mwese tubigenze dute? Nyine uraryamana nawe, mubigenze gute? Ntabwo ngiye kurya, umva, humura, ntabwo ngiye kurya. Mwese ndaryamana n'abantu babiri, ntabwo. Uvuge cyane, nakumva ndabona. Mbese ugiye? Mwese ndagiye nyine, mwese ndaguma hano, ugiye gufata imyenda nyine uko twabivuganye, wiyihishe hanyuma uyituze, sibyo se? Ni njye wiyihisha cyane, wowe wiyihisha? Oya, ni wowe wihisha. Ndetse ndayihisha gute kandi ari wowe wapanze? Kandi wenda ndabona biri buze kurabura iyo washyize ari wowe witsimbye bwo. Ndabikirwa nyishyire munsi y'igitanda. Karame Me, humura humura, ndi hano ndacyana ndi kwimi. Nze twogane se? Umuntu wakundana na kariya gakobwa k'agakara? Akose akoze akoze. Kumva imbere ubwo. Aho se ko wirakaje imana? Umva nyine, utagira ikintu mukora. Ntacyo. Uramuka wongeye kumusoma, ndahita mva aho ngaha nigaragaza n'ibintu byose twapanze bitarakorwa. Kuhakurika mu. Uri gusigaye umfuhira bigeze aha ngaha. Mbese nagufuhira? Njye ntabwo ngukunda. Okay, sorry, Ntabwo basi. utekereza yuko mbona mvuye mu rugo rwanjye nkaza kukureba, tugakora ibyo dukora, ari uko nagukunda? Basi sorry basi, sibyo? Ndinjije noneho ushatse Oya, kungira sorry, chérie, injiji ko sorry. ibintu nkora ntatekereza. Basi sorry baby, basi sorry basi. Ako waretse kugira. Mukazajya mushaka gusuzugura umuntu wowe dupanze ibintu. Kandi reka nkubwire, abagabo ntabwo muri abo kwizerwa. Tubona umuntu murazirana, urabizi, kubera ibintu Erega byose kari kagiye muri twapanze. mood. Nese Kari kagiye- nibyagiye muri mood, ni ngombwa ngo uryamane nawe? Wowe wamburanye iki, man? Okay. Wajya uba sérieux ukareka Namara kwigira kugenda basi nk'umuntu turaba turi utagira kumwe, sibyo? ubwenge. Namara kugenda tuba Aya basi man, turabikemura. ibintu ukoze biba bimbabaje. Sorry basi chou, sorry, ariko wigira ibintu bya Olga! Olga! Uyu no kukwica deal zose mubaje ati. Ga akoma asunza akurika gihugu. Seti ya so jya ushinja ngo ndyamana n'umugore wawe. Indese uri muri douche? Seti, buretse uraza wakihanganye man. Byagenze bite se? Wowe yaje kundeba, yaje kunyirebera. Inde se waje Urikumva? kukureba? Yaje kundeba Seti, urikumva, ngo ndyamane nawe. So jya ushinja ngo ndyamane Wari uri wari iki muri ugahita amuhamagara. Rwanda? Nyine Buretse Cynthia gato yaje wa kumureba ngo baryamane, urumva? Ubwo Inde? ndahita mpamagara ngo Cynthia. guteranya Cynthia n'umugabo wawe. wawe. Seti ya wawe wandi wazanye. Ubwo ni ubutiganya mu Rwanda. Ceceka. Reka njye kumanza. Babara witse. None se we bigahurira no kuba uri hano? Ni ukuri nanjye namuhamagaye kugira ngo aze arebe. Arambwira ngo uverebe ko Cynthia akajya aza kundeba, arangiza akaguhamagara akaguteranya n'umugabo wawe. Urumva, amaze iminsi yose Cynthia ari hano? Cynthia. Kandi yambwiye ko ari mu rugo. Reka akuse mana yanjye. Iyo wemera, iyi si Inaka ari imyenda. imyenda yiwe twahishe. Iyi si imyenda ye twahishe. Ntabwo Kuko yize. yari ampamagaye ambwiye ko uri hano. Oya. Uretse mbanze ndebe to. Nimva imana irakose, wajye wemera, wajye wemera. Uretse njye kureba. Oya, idi urawiyishe man, akose waretse gutwikira. Reka nkubwire, ndasanga ari ibinyoma byawe. Ndasanga Uri gutuma mpamagara abantu ahubwo. Buretse, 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 buretse. Umva nyine, umva nyine, umva Derek, mbabara mwishe, ntabwo yaguca inyuma man. Ko muri gufata video? Nyine ni ukugira ngo Ubu ni ibimenyetso. kwereke none uhise wihizira. Ko muri Shu! gufata video. Ntabwo urarangiza, wabyumvishe, wabyumvise. Nyine njyewe nari nzi yuko utari buze hano kwa Rwotama, mpita mfata video. Babara mujye mu babara. Araza, ariko uretse musobanure. Wasoje? Ne buretse mbanze mbabaze. Cynthia yageze hano. Uyu muntu ko yasoje mwese nabasanga Ese muhagaze kuki wari hano. umbeshyira ngo nkuca inyuma kandi nkukunda? Nyine byagenze bite? Cynthia nyine yaje. Shu! Nze nkufate. Ese Cynthia asanzwe aza hano? Nze nkufate. Urumva, bagiye kuryamana. Waretse gusobanura ibintu byinshi wowe. Asanzwe aza hano se? Asanzwe aza hano nyine, reka gusobanura ibintu byinshi. Nizere ko mutari kunyina imitwe. Nta mitwe man, nta mitwe. Ari muri douche? Ari muri douche. Cyangwa n'undi mukobwa? Reka njye kureba. Uretse. Ese warindiriye azajya kuza hano? Waretse man. Ko tuziranye njye nawe. Basi uruga. Ko mbazi. Okay, basi duhe iminota Ko 5. mbazi. Duhe iminota 5 yonyine, duhe iminota 5 Bebe, yonyine. tuzi dukora iki kari Cynthia uzana Buri munsi ibyemezo? ntabwo mbasanga. Okay, duhe iminota None se 5 ni njyewe? duhe iminota 5 Aho ni yonyine. njyewe uri gutuma bahirikiramo hano gutya nkaho atari mu rugo Ariko se rwawe. wakihanganye? Reba ukuntu bari kunsunika mu rugo rwawe. Wakihanganye ariko. Bari Wakihanganye. kunshyira inyuma y'amarido, ureba. Oya se man, wakihanganye. Inyuma y'amarido. Yewe Karungu. Nsanga ari imikino. Shu, wasoje? Ngwino. Kwamba uroze koko. Nubwo nuza mu gisisi, ariko ndi kumva nyine. Nari murwayi wallahi. Ndi kumva nyine n'ubundi mfite imbeho sitira. Ufite imbeho kandi ngiye kugira. Siko umuntu wakonje cyane. Sinkizi impamvu. Bamubwiza ukuri. Ntabwo abishakaga ariko bino bintu. Mbese wowe kudakuramo? Uyu mucago wabaye witonze ariko. Hasi ubu gushaka reba n'ukuntu ufite amazi ushaka guhita tubikora direct. None se si wowe? Mm? Si wowe? Let me see what the next Ne. thing. Oh my God, baby, no, baby. Iki. Oh my God, babe. Ngwino nsome. Mm? Ngwino nsome. Wabibonye. Wabibonye. Kwa jina la Yesu. Mana nyaga, noneho ndapfa. Ni ukuri kw'Imana banze. Mana, mana. Ndakura ndekura ndekura ndekura. Cynthia, vayo hano. Ndagushuka. Ntabwo ndimo Wari ugiye hano. Ndakura. Jya hano, jya hano. Jya hano. Jyana aho ureba. Ujya ubeshyera rugari we waje hano. Ni ukuri kw'Imana, Baby, ujya umbeshyera ngo njyewe ngo nanjye isoni. Imbere y'Imana, rugari wampamagaye. Yaguhamagaye. Urukundo, ntabwo nakubwiye ngo Gira vuba hano, gira vuba. Vuba vuba. Vuba vuba, hasi nyoko. Baby, wirirwa umbeshyera, wirirwa umbeshyera. Senti, no mu buzima bwawe. No mu Ni buzima. ukuri kw'Imana, ntabwo nabikora, ndagutakambiye n'izina ry'amahanga ari njyewe. Hako kujya udakubita umuntu, kujya udakubita umuntu. Narukotana nawe, rugari. Wakabaye ukubitwa bitewe n'amakosa yo gukora wowe. Twagushutse iki? Njyewe nigeze mvugana nawe ko nanjye rukotana yampamagaye ambwira ngo Ni uri ibyo hano. utakora. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo nabikora n'izina ry'Imana. Ntabwo nari mugiye hejuru. Senti, ni wowe ujya uza hano uzanye uruga nkagira ngo niwe wakuzanye. Oya, ni ukuri, urugani wampamagaye, nta yindi mu rugo. Ugenda ubasaba ijuru n'izina ry'Imana, njyewe ntabwo nari ndi mu rugo, urugo akampamagaye. Sohoka, sohoka, tuve mu cyumba cy'abantu. Uragaragaye muko Gira nta n'isoni kwirirwa. Uwo mudayimoni we ntabwo ari uwo mama. Baby, rero ari kunkubita, reba ukuntu ari kunkubita, baby. Ubona ikintu ubona ikintu ubona. Ryama wubitse inda. Umva, twigende. Ryama wubitse iki? Turebe ukuntu bamuhana. Twigende. Ryama wubitse inda se. Ntabwo bitureba, twigende. Ryama wubitse inda. Twigende rwa. Turebe ukuntu bagikubita. Ryama wubitse inda. Inde so Shyira umusego hariya. Ryama wubitse inda. Mubwira ave mu buriri. Umva bro, Ryama mubwira ave mu buriri. Ryama wubitse inda nyoko. Mubwira ave mu buriri bwanjye, mubwira ave mu buriri bwanjye, mubwira ave mu buriri bwanjye. Uze kuryama ugize ute? Aka ngaka, manura amaguru, manura amaguru, manura amaguru. Banza unege amatwi. Urongera kuranda gucapa. Ceceka, ceceka. Reka tugufashe, reka tugufashe. Barangije, ni ukuri dati, ntabwo nzongera. Banza unyumve. Uraceceka, uraceceka. Mbabarira. Uraceceka, Senti. Hasi kiri no kurira kiri. Rimwe, ngiye kubara gatatu, Reba nudaceceka. ari no kwiriza batamukubita. Dore ngiri, wumva: rimwe, kabiri, ceceka nyoko. Kure cyane, twigende. Ceceka. Twigende. Ceceka, uzongera kugaruka mu rugo rw'abandi. Ntabwo nzongera, bacutse dati, ni ukuri, mbabarira. Twigendere ariko, twigendere ariko, twigendere. Daddy. Ese ugana muri salo, yava, gira vuba hariya muri salo, ihute, ihute. Reba ukuntu wambaye, n'izina ry'Imana bari no kugifirima, wanuza bari kugufirima. Yakoze, urasebye amahozebye, jya muri salo wanuza. Ndabizi neza ko uzamenya ukuri, aba badayimani barimo barakubeshya, n'izina ry'Imana, njye ntabwo nabikora iwe. Nawe udasanye utagira ngo ntabwo sohoka vuba hariya. Hagarara, uri kujya he? Hagarara hano hafi aha, hafi aha, hafi. Pfukama hasi, pfukama hasi yihuse. None ni ukuri kw'Imana, ntabwo nabikora. Ntuzongere kumbeshyera. Wari urebe ntumuri, ndabizi neza ko uzabyicuza ndetse uzamenya ukuri, ni ukuri kw'Imana. Ugera hano. Uzamenya ukuri. Ugera hano imbere. Mpande nagiye. Ugera hano imbere. Rukotane, muri bintu munkore. Nta kintu mukora ko njye ntabwo mbana nawe, ntabwo mbana nawe. Reba hano ku ntebe. Njye ntabwo mbana nawe, man, baguhane. Uza mu basore gute? No guteranya abantu wowe. Reka mbanze ngiye kubaza ibibazo gusa, ujye unsubiza ibibazo Guteranya gusa. abantu wowe. Unsubize ibibazo gusa, unsubize. Igira hano imbere, umbeshya gato nkubita urusi. Wabibonye. Ndi kubabara, ndi kubabara. Egeraho, ntabwo mbyitayeho, egeraho. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: pfukama neza uhagaze. Kigize nabi gorani. Nawe vaho hano, gira vuba vuba. Ako si uruga Uriya mushaka byose yiki? niwe wabiteye. Hindukira hano, vayo hano. Uruga Vaho. mushaka yiki? Nze kukwitorera. Wabiteye uriya. Nakoze. Vano nyoko. Hasa umuntu arakubwira ibintu, none se uruga ari kuziri. Uruga, vaho hano hano. Uri Impande ye. muramurengera se, ntabwo mwafatanyije kumbwira? Pfukama hano impande ye. Mwese uramupfukamisha iki? Rimwe, kabiri. Ngaho ndeba. Rukota, nakoze iki? Mwihorere, pfukama, pfukama mwe, turebe ibyo ashaka, wasanga ari agiye guterera. Ikibazo ku kindi, Senti. Nakoze iki? Uru ni urusiripa mfite, urabyemera? Ndabyemera. Pfukama neza, wikicara, wikicara. Pfukama neza se ko mbona Uri arimo kwigira arigira iki? gutya, hagarara neza cyangwa Hasi yazize iki? Yazize iki? Ndajya nkubaza ikibazo Yazize nsubize. iki? Duceceke. Senti. Karame. Waje hano ari ndukuzanye? Uruga niwe. Ntabwo ari wowe ruga, ntabwo ari wowe ruga. Rukota aramufashe ku ngufu, none ndahageze. Ibyo bintu narabihimbye, Mana y'isi n'ijuru, ntabwo Bamufashe nzi ku ngufu dore. ntanabikuye. Murebe neza. Baby, Bamufashe ku ngufu. Cynthia. Ntabwo bamfashe ku ngufu w'imbere. Cynthia. Gufata ku ngufu zampamagara. Wari uri muri dushe y'abandi gukora iki? Wandebe neza, wamfashe Wari uri muri dushe y'abandi gukora iki? Uri nyoko. Ntabwo ukuntu kiba kirishije, ukuntu cyagize. Uri kwiriza, ceceka. Rimwe, kabiri. Oruga, we waje gukora iki? Oruga mwihorere. Ndagukwita Oya, Oruga, oya, kugira ngo Oruga, sinzi amanyanga oya, yawe. mureke, mureke. Vana amaboko, vana Oruga amaboko. ntawe urimo. Vana amaboko nyako. Oruga ntawe urimo mani. Vanaho. Waje hano gukora iki wowe? Njye naje nje Oruga mani ararengana, mani hano ararengana. Rukota, ndeka ndikuhana abantu. Naje gufata Rekura ngande Cynthia. kuruhuka. Mwese ko yaraje gufata. Ntabwo mbyemera. Rekura. Ntabwo mbyemera, njye naje nje Ntabwo gufata urekura. Cynthia. Ntabwo urekura. Wowe bari Rukota bazajya bashira. Mbese ubwo namushutse gute ko twari turi kugira ngo tukwereke ikibazo gihari? Ntabwo njye nari ndi kumwe nawe, ni wowe wampamagaye. Muza hano gukora iki? Njye Ntabwo Oruga Mugiye birimo mani. kundahirira ijambo Wowe rimwe. uri kumbeshyera. Wowe ntabwo ari wampamagaye mbere yuko Asa ujya guhamagara kumbwira. hehe? Cynthia, uzagaruka hano. Ntabwo Ibintu ari ni ukuri kw'Imana kumpimbi. nzagaruka hano n'izina ry'Imana. Uzagaruka hano? Ntabwo nzagaruka hano, ni ukuri kw'Imana. Ndikukubaza, uzagaruka hano yego Ntabwo cyangwa? nzagaruka, toka shitani. Ijambo ni rimwe gusa, sinkubaje amatwi. Azanyemo na Bibiliya noneho. Ndikukubwira. Azanyemo na Bibiliya. Bebe bari bakoze Yego n'akambere. cyangwa hoya. Oya, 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 inshuro Ceceka. 10, ni ukuri kw'Imana. Ikibazo cyanjye ntabwo uri kucyumva neza. Uzagaruka hano? Ni ukuri ntabwo nzagaruka. Ntuhagaruka. Aka ni akuko. Banza urege amatwi. Bita akoso banza bakubita. Ntega amatwi wisakuze. Uvuze induru. Ntega amatwi, uzongera kugaruka hano nzakumena. Oruga, uzagaruka hano ntabwo Oya, uzagaruka. Oruga ararengana pe. Uzagaruka hano ntabwo Ntabwo uzagaruka. ararengana. Amaboko imbere. Amaboko imbere. Ararengana Oruga. Ararengana Nyine Oruga reka mwihorere. nkubwize Amaboko imbere, ukuri, reka amaboko imbere, nkubwize nyoko, ukuri. amaboko imbere. Nyine reka Genda uri gufata gutyo. Njye naje Asa Oruga hano. ararengana. Reba ukuntu bari kunkubita, uri kureba nawe. Nonese njyewe mbana Nta namwe. n'ikintu uzongera Jya kwambara, kukubwira. haguruka mukobwa. Haguruka, jya kwambara hariya. Uhite utaha. Jya vuba. Akose wako Oruga ararengana. Bamoye ubusa. None se wayankora iki Oruga Wambaye yankora? n'ubusa kuri kamera. Ubundi uyu mwana ni umusazi. Bamushutse agafite imyaka ingana, ninde wamushutse ko twari turi kumureba? Ubundi se uwaye iki? Njye sinari nakubwiye ngo Wambaye gute? kumureba. Yambaye neza nk'abakobwa beza b'i Kigali. Bagenda. Yambaye neza. Uri kurira. Rira turebe. Rira turebe. Vawo, wowe ubundi bankubise ureba. Nese ngenda gukubita, ngenda njye Ukaza gukubita, n'urundi akabanza bagukubite. Ngaho reba urabyemeye. Ongera wirize turebe. Ntabwo nongera. Ongera wirire. Babita. Ntabwo ariko ari cyane, ibyo ni byo bwa bundi bw'urukundo bana. Nese ubwo Ahe urukundo se. Ngiye kujya mu rugo iminota 5, ndabasa nimba tangayo. Buretse ndabereka. Nawe ceceka, barankubise none. Ase ubu nawe uragira ngo ubundi hari n'isobanuro byari kugenda. Uriya mugabo ntiyakira urutoki. Iki? Mani wise. Seko mbona inashoboka isa nabi. Oyi ishoka irakureba wowe, ambara utahe. Ambara utahe. Urumva? Ambara utahe uve hano. Ubundi so ubundi wakabaye so. Imyenda yanjye se ubundi. Kubanuka nawe. Umva, ndakubwiye ngo nubone yuko bankubise njye twasereranga, ntabwo ari uwo mama. Kubanuka ntushaka Umva, ntabwo mubanutse hose uramubana. Soko utahe, Ndabiyamye soko utahe. mwitsakuza mumereze imyenda yanjye. Vayo. Uretse gato, uretse kumereza imyenda y'inyuma uve hano. Imyenda wose wayihaye. Ntabwo nari Akira, va akira, akira, sohoka ugende, sohoka. Genda. Oya, genda wambare muri salo. Genda wambare muri salo. Genda wambare muri salo. muri salo. Genda easy, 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 easy. Ageze Oya, oya, mubwiye. Sohoka genda ugende. Murimo muransohora sohoka. Nasohoka genda, genda. Musohore mu nzu yawe agende. Ugende, genda. Oya sohoka, oya sohoka, sohoka ugende, genda, genda, genda. Ariko nimurebe ibintu munkoreye, Imana izabe. Abafite induru. Kamaze ndebe ko wagiye. Kagiye, Ndekure maze ndebe ko kagiye Kagiye karagashwa. ariko kagiye. Reba inkoni zose gatumye bankubita nta n'isoni, noneho uri kumbwira ngo njye ngo ninkareke. Ba witonde, sohoka ndebe ko genda kagiye. urebe ko habura hari umuntu uri. Karagashwa. Nawe wagira ngo sinzi kuno. Wanatagiye. Wabona ariko nzaragira ngo wowe ni uwawe nta n'isoni. Shengukaho na hano ntabwo ari ntabwo mwambwiye ngo nsohoke se. Sohoka ugende, va hano, va twigendere, va twigendere. Ntabwo mwambwiye ngo nsohoke, urimo urankubita imbaga. Byamuzi ko mvira mu nzu ari mvira mu gihugu. Sha, umva reka nkubwire ninjye nawe ngo ibintu nkoreye uzabibazwa. Ibintu nkoreye uzabibazwa, ntabwo ninjye naza kugutabara ngo umpemukire bigeze hano. Ndanyweye kwambarira mu izina rya Yesu. Ubu ndinze kwambara hanze atari ukubera ubugome bwanjye. Inkoni ndiye muzazigisha. Umupira ako kantu hano. Akantu kantu usa n'akawe. Nakanditse. Ndakubwiye ngo ororande kururande kururande ororeka nkubwiye njye nubone ngo nuko nakwihoreye njye buramba nubashye Derike nakujwibura ayo majigo nkayahindamo ororande kururande mwereke ko intama zambarwa. Njye nta muntu ujya unyinisha bigeze hari ibi inkoni ndiye ubu ngubu nazigusubiza nawe ukabona uko njye nta mikino ngira. Ntabwo naje nambaye, ndimo ndambarira hanze nk'umujura mu buhe buryo? Manura umereze kano Ndakubwiye kantu ngo niko nshaka. Zana kano kantu niko nshaka. Twumvikana, urarekura nawe rekura, ntabwo ari wowe wakambaye. Nshinguka, ndakubwiye ngo shinguka n'undi mukino ukazajya umenyerana. Wibwira akantu k'abandi murakibye. Ndagenda nkajugunya yarahageze, ntabwo nagenda. Barakibye urukombe. Uko atashye muri ibi, ndakubwiye ngo ndakwiye gucika. Araka karagarutse gasubiza. Umva, reka mbabwiye ibintu munkoreye muzabyishyura mwaba dayimoni. Se kiriya si icyorezo ra? Hano umuzima, ahubwo umuzima se ko ari umuzima w'intete? Umva, ariko mbaze nkubwire. Umva hano, mbaze nkubwire. Reka nanjye namara mpite nzamuka nihuta kugira ngo Derike ataza kumenya ibyacu. Sibyo? Muwe muwe. Ya shati yanjye se nayitaye? Wayitaye mu cyumba. Ako turamuhaye, umva ko twigenza, turamuhaye, birarangiye. Umva mubwize ukuri.